ゴー

bari mu myitozo batozwa na efudereri aho ngo biteguye gutsinsura emuventura ndetse ngo bagatera n'u rwanda iyo ni wazarendo iri ku mafunzo iri guhabwa na efudereri twari twababwiye ko mu gace ka tungo hapfuye aba wazarendo cyangwa se abazarendo batatu ariko ku makuru twabonye mu gitondo cy'uyu munsi ku itariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu ni ay'uko hapfuye abazarendo n'aba efudereri bose hamwe cumi na barindwi bishwe na emuventura emuventura ikaba igizwe n'abasirikare biganjemo n'abana b'abakobwa aho bakomeje kurwanira ubutaka bw'abasekuruza aho biyemeje ko nta gusubira inyuma batageze ku ntego bihaye imirwano yabaye ku munsi w'ejo yabereye muri gurupe ya tungo muri terevatora ya rucu mu ntara y'ikivuyemo cyaruguru amakuru akaba yemeza ko inkomoko y'iyi mirwano ari iyi mitwe ya wazarendo ifashwa na faridese ifatanyije na efudereri bashaka kujya gusarura imyaka yeze mu mirima yo mu gace ka murimbi bagira ibyago basanga emuventura iri hafi cyane ko muri ibyo bice ihafite ibirindiro maze urugamba rurambikana amakuru ni uko muri iyo ntambara humvikanyemo imbunda ziremereye ndetse n'izoroheje ariko bikaba byarageze ku masaha y'umugoroba wa zarendo yakwiye imishwaro amahoro yagarutse muri ako gace hagati aho muri repubulika ya demokarasi ya kongo hari amakuru agiye atandukanye aturuka muri repubulika demokirasi ya kongo inkuru ya mbere ni ya komiseri wa polisi muri kasayi wisharashwe n'amabandi wumve igihugu cya repubulika demokirasi ya kongo aho komiseri wa polisi mu ntara yicwa n'amabandi kuri uyu wa gatatu tariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa makumyabiri na, na gatatu komiseri mukuru wa polisi muri more kasayi muri repubulika demokrasi ya kongo donasiye mikanda godfre yapfuye arashwe n'amabandi amusanzu iwe mu rugo ruherereye muri kikapa abaturanyi be bo mu gace ka kamarenga bumvise urusaku rw'amasasu ari n'urwo rwabakanguye batangaje ko ibi byabaye saa cyenda z'urukerera cyangwa se z'ijoro baragira bati turindubira ubwiyongere bw'umutekano muke muri kikapa ibintu bimaze kurenga abayobozi kandi birafata intera iteye impungenge iki kibazo kandi kiragabanya icyizere cy'abaturage ki kuri serivisi z'umutekano bamwe muri bo bakeka ko kurundi ruhande ko uyu mupolisi yaba yishwe n'abantu bakorana bari bafitanye ibibazo aho kuba amabandi hagati aho Silvano silivano kasongo ukuriye igipolisi cya kongo utegerejwe muri Chikapa mu minsi iri imbere yahamagariye abaturage gutuza kandi atangaza ko iperereza rizakorwa na serivisi ze kugira ngo abakoze aya mahano batabwe muri yombi kugeza ubu umurambo wa komiseri mukuru wajyanwe mu buruhukiro bw'ibitaro bikuru bya cikapa nk'uko iyi nkuru dukesha mediya kongo doti neti bivuga guverinoma y'intara ku ruhande rwayo yerekana ko ingamba nyinshi zashyizwe mu bikorwa n'inama z'umutekano z'inzego z'ibanze kugira ngo iki kibazo gikemuke cyane cyane nko kubuza ingendo z'amapikipiki y'abantu ku giti cyabo guhera saa tatu z'ijoro no kongera amarondo ahuriweho hagati ya polisi n'igisirikare iyicwajwe uyu mupolisi rije inyuma y'amezi make hihishwe umushinjacyaha mukuru mu rukiko rw'amahoro rwa cikapa mu gihe muri kasayi bimeze gutyo amakuru aremeza ko asa perezida gisekedi yongerejya imbaraga ishami rishinzwe ubutasi aneri umukuru w'igihugu cya repubulika demokarasi ya kongo felix gisekedi yongereye imbaraga mu ishami rishinzwe kugenzura serivisi z'ikoranabuhanga mu butasi mu rwego rwo gukaza umutekano nk'uko byatangajwe na televiziyo y'igihugu ya kongo yatangaje ko perezida wa afatanyije n'inama y'igihugu ishinzwe kurinda siberi cnc bashyizeho serivisi ishinzwe kugenzura ikoranabuhanga iyi serivisi igiyeho kugira ngo izabafashe kumenyesha umukuru w'igihugu amakuru ajyanye n'ibikorerwa kuri internet ndetse no gukora ubutasi mu bica muri izi serivisi umuhuza w'ikorwa w'iyi serivisi ni ja bukasa naho bwana leyongo mamanza ja ya. akaba yashinzwe iperereza kuri internet ibi bibaye mu gihe madamu kenge malayika yagizwe umuyobozi wungirije ushinzwe kurinda internet umuhuza bikorwa w'iyi serivisi bwana jean claude rukasa yahoze ari umuyobozi wungirije wa francois beya wanahoze kandi ari umujyanama wihariye we ibi bibaye nyuma y'igihe gito porofeseri esombo kangashe agizwe umujyanama mushya mukuru w'igihugu mu bijyanye n'umutekano Human light Watch irashinja ubutegetsi bw'iyakinnyi asa guhonyora uburenganzira bwa muntu muri iki gihugu ishyirahamwe rya Human light Watch ryatangaje ko rihangayikishijwe n'uko uburenganzira bwa muntu muri repubulika demokarasi ya kongo butifashe neza mu gihe inzego zishinzwe umutekano muri iki gihugu zikomeje gukonyora uburenganzira bwa muntu ibi birakorwa kandi muri iki gihugu hasigaye iminsi micya iki gihugu kikinjira mu matora rusange iri shyirahamwe rikavuga ko abibasirwa cyane ari abakuriye amashyaka ya politike n'abayoboke babo aho bahohoterwa n'ubutegetsi buri ku ngoma mu mategeko y'imbere mu gihugu n'amategeko mpuzamahanga agenga uburenganzira bwa muntu uyu muryango wa yumanayileti wodi urasaba ko abayobozi ba kongo bakwiye kubahiriza ayo mategeko bubaha uburenganzira bwa muntu bw'abaturage b'abanyekongo uyu muryango wagize uti hakwiye kuba uburenganzira bwa muntu bwo kugenda mu mahoro harimo no gukora amanama mu mahoro nta nkomyi amashyirahamwe ntabwo yisanzuye uburenganzira bw'imfungwa ndetse no gutanga ubutabera bunogeye bose bikwiye kubaho gufunga abaturage uko bishakiye nabyo bigomba guhagarara umwe mu bashakashatsi witwa thomas uheruka kuvuga ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu yasabye ubutegetsi bwa kongo Kinshasa ko bukwiye kubaha ikiremwa muntu maze agira ati ntihangirije abayobozi ba kongo ko bakwiye kureba byihuse cyane abakandida kugira ngo amatora yo mu kwa cumi n'abiri azagenda neza niba ubaha aba bakandida bizabafasha no kuba amatora yagenda agenda neza iri shyirahamwe rya human right watch rikaba ryatanze urugero rw'imyigaragambyo yaburijwemo mu kwezi kwa gatanu kuyu mwaka iyo myigaragambyo ikaba yari yateguwe n'abayobozi bane bahuriye mu mashyaka ya poritiqe barimo parte fayuru matataponyo moise gatumbi na derise sanga human light watch ikongera kuvuga amabariyeri yashyiriweho Katumbi igihe yari yerekeje muri congo central tariki ya makumyabiri z'ukwa gatanu bibiri na makumyabiri na gatatu ko iyi bariyeri itari iciye mu mucyo ku bijyanye no gufunga inzirakarengane bavuzemo umujyanama wa Katumbi ari we salomo karonda wafunzwe tariki ya mirongo itatu z'ukwa gatanu bibiri na makumyabiri na gatatu akaba yarafashwe mu gihe yari yerekeje ku kibuga cy'indege cya njiri muri uku guhohotera inzirakarengane havuzwemo kandi na frank dingo wafashwe tariki ya makumyabiri z'ukwa gatandatu bibiri na makumyabiri na gatatu akaza kurekurwa tariki ya cumi na gatanu z'ukwa karindwi bibiri na makumyabiri na gatatu afungurwa atabwiwe icyo yari afungiwe gufunga abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa execedi ari ntacyo bazira ibiri mu bihungabanya umutekano w'igihugu cyane uyu muryango ugashinja perezida felix execedi kuba bifitemo uruhare rukomeye ibi kandi bikavugwa n'ibihugu by'ubumwe bw'uburayi ndetse n'ishyirahamwe rya jedi ry'abanyamakuru bigenga ni mu gihe kandi aya mashyirahamwe ashinja perezida felix xkade kuba yarakoresheje imvugo irengereye cyane ubwo yari yazindukiye mu ntara ya y'akasayi y'uburasirazuba aho yavugaga ko atazemerera umuntu wese utavuga rumwe na leta kuba yagira icyo anenga ubutegetsi bwe shyirahamwe rikaba ryasoje ryibutsa guverinoma kinshasa ko ifite mu nshingano kugenzura abashinzwe umutekano kugira ngo hatazagira abahohoterwa mu gihe cy'amatora Depite deputegarasiye wo mu ishyaka rya moise Katumbi ryatunze agatoki guverinoma kinshasa umudepite ukomoka muri terefone ya benigarasiye iracani wo mu ishyaka rya moise gatumbi yatunze agatoki guverinoma ya kongo kuba idashyira iherezo kuri etat de siege kandi akemeza ko ibya eta de siege biba byararangiye mu mwaka wa na makumyabiri na rimwe depite garacie avuga ko eta de siege iba yaravanweho kuva igihe abaturage babisabiye tariki ya n'icyenda z'ukwa cyenda na rimwe ko ihagarara ku mpamvu z'uko ngo nta musaruro bayibonyeho ngo ni muri icyo gihe iba yarahagaritswe hagakomeza ubundi butegetsi bwa gisivile nk'uko bivugwa na garacie ubusabe bw'abaturage bwasabaga ko ubutegetsi bwa gisirikare bwahagarara kuko umutekano utigeze uhinduka wakomeje kuba mubi ndetse bakavuga ko uwo mutekano warushijeho kuba mubi cyane nubu kandi garaciye akaba avuga ko guverinoma itigeze iha agaciro icyemezo cy'inama inshingamategeko agasaba ko minisitiri w'intebe michel samarukonde ko akwiye gukurikiranwa ku cyaha cyo kutubaha ubusabe bw'abaturage n'icyo inama nshingamategeko yemeje ku bwa depite garaci aragira ati ntabwo guverinoma ya samarukonde yigeze yubaha abaturage kandi ari zo mbaraga z'igihugu iki gikorwa leta ikora ni ubuhemu bukabije kuba inama nshingamateka nayo itubahwa ngo hakorwe ibyo abaturage babatoye basaba kuba bitubahirizwa ibi biragayitse cyane irakani kubwe ashimangira ko eta de siyeri yavanwaho ngo kuko abona ko ari nta kintu yagezeho kandi ko binasabwa n'abaturage inama nyunguranabitekerezo yabereye ikinjira sa tariki ya cumi na kane z'ukwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu iza gusozwa tariki ya cumi na gatandatu z'ukwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu Depite deputegarasiye yewe ayifata nkaho yari igamije gusesagura umutungo w'igihugu aho kwita ku baturage bagizweho ingaruka n'intambara z'urudaca mu burasarazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo tubibutse ko iyi nama inyunguranabitekerezo yari ifite izi ntego gukuraho ubutegetsi bwa etade siyeje muri ituri no muri Kivu y’Amajyaruguru cyangwa kubuha imbaraga bugakomera nyuma y'iyo nama habayeho gushyikiriza perezida gusekedi ibyizwe maze nawe akaza gufata icyemezo cya nyuma gusa nk'uko bigaragara ni uko perezida felix xx na minisitiri w'intebe samara ukonde baje kwanzura ko etade siyeje igumaho mu mujyi wa bukavu muri kivu y'amajyepfo hongeye habaho indi nkongi yahitanye abantu babiri iturutse ku itabi ku wa mbere w'iki cyumweru turimo abantu babiri babuze ubuzima bivuye ku nkongi y'umuriro yatwitse inzu abapfuye bari bicayemo mu gihe isanzwe ari ubunywero bw'inzoga n'itabi ubwo iyo nkongi y'umuriro yadukaga yari ari igihe cy'i saa tanu z'ijoro ibi bikaba byarabereye i bukavu mu gace ko muri komine ya banda muri karitse ya mpanzi societe sivile ivuga ko iyo mpanuka yabereye muri resitora ya New city hari n'umuryango w'isoko rya kamagema aho bahamya ko hangiritse ibintu byinshi ndetse hagapfa abantu babiri uwapfuye ni umugabo n'umukobwa aba bombi bendaga kurushinga gusa bamwe baturiye iyo karitse bavuga ko iyo mpanuka yaba yaratewe n'ikibazo cy'amashanyarazi aba bakavuga ko ari ikibazo cy'insinga ariko mu makuru ahuriweho n'a benshi nuko iyo mpanuka yavuye ku muriro w'itabi wahuriranye na esanse ukuriye societe civile muri bwana mwerezi le yavuze ko bagerageje guhamagaza imodoka zishinzwe kuzimya umuriro birangira zibuze umuhanda zacamo kugira ngo zigere ahabereye iyo nkongi y'umuriro uyu mugabo n'ubundi yavuze ko kuva mu kwezi kwa gatandatu kuri uyu mwaka hamaze gushya amazu ijana na cumi yavuze ko hari inzu mirongo itatu ahitwa kazaruho mirongo itandatu ziri ahitwa marungulungu eshatu ziri irusizi n'izindi eshatu ziri ahitwa nyarwisimya hakaba esheshatu ziri ahitwa hamba n'ebyiri ziri ahitwa ruganda ndetse udashyizemo n'izindi nzu nini zatwitswe n'umuriro ubu buyobozi bwa sosiyete civile bukaba buhamagarira abagira neza gufasha abo bantu basizwe iheruheru n'ingaruka nkongi z’umuriro kuko leta nta kintu ibamarira uyu witwa muri hora mucumbiko ukuriye sosiyete sivile ya ibanda akaba ahamagarira abaturage kuba amaso bakirinda icyatera inkongi y'umuriro zikomoka kuri za salo n'ibindi ndagushimiye cyane